tugushimiye amahirwe yo kuryumva no kurisobanukirwa, tugushimiye n'uyu mwanya. Reka uwumva ubutumwa bumufashe, bumukomeze, kandi mwami ukomeze wagura imitekerereze yacu kugira ngo ijambo ryawe ritumiye gisohozwe mu buzima bwacu. Urakoze databuja wera, ni mu izina ryawe Yesu Kristo dusenze, amen. Ubutumwa bw'uyu munsi turi buganire bufite umutwe w'amagambo uvuga ngo niba ukwizera ariko konyine usigaranye gukomeze. Ntukurekure ukunambeho kuko niko kuzagukiza. Ubuzima bwacu bunyura ahantu hatandukanye ndetse hadukomerera cyane, ku buryo hari aho ugera ugasanga igihe kinini urasuhuza umutima, ntabwo ubona iherezo ry'ibyo uri kunyuramo. Uzasanga kenshi umuntu ibisubizo byari aha nzaba ndeba, mbese ukumva umuntu nta byiringiro afite, ntabwo abona ko bizarangira, kandi igihe kinini ntabona uko azabisohokamo. Ariko Imana yacu ni Imana nziza kandi ni Imana itunyuza mu bihe byose. Dawidi yanditse Zaburi ya 23 aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntabwo nzatinya. Tunyura mu bikombe bitandukanye kandi ibidutera gutinya ni byinshi. Ntabwo ari ibyica umubiri gusa ngo tuvuge ngo ni urupfu rw'umubiri, ahubwo ibikombe tunyuramo bishobora kuba ari mu bukungu, mu marangamutima yacu, cyangwa se n'ibindi bintu bishobora kutubabaza tukananirwa kumva ko hari ibyiringiro. Ibyo bikombe rero tubinyuramo kenshi. Hari igihe umuntu yumva azamuka umusozi akabona ntabona iherezo ryawo. Ntekereza ko rero aho hantu tunyura cyangwa se ibikombe bitandukanye tunyuramo, Imana yemera ko tubinyuramo kugira ngo yongere kwizera kwacu. Hari abaririmbyi bo muri Hillsong baririmbye indirimbo nziza yitwa Oceans cyangwa se inyanja. Kimwe rero mu gitero kimwe bavuze ni nk'isengesho basengaga, baravuga ngo Mwuka wera unjyane aho kwiringira kwanjye kudafite imbibi, undeke ngende hejuru y'amazi aho ikirenge cyanjye kitabasha kubona aho gihagarara, bityo kwizera kwanjye kuzakomezwa mu kubaho k'umucunguzi wanjye. Kwizera igihe nta butabazi ubona ntabwo byoroshye, kandi no mu Kinyarwanda turavuga ngo urushyize kera ruhinyuza intwari. Rwose biragora ko umuntu yizera igihe ibintu bigoye, igihe atabona igisubizo. Umuntu wese yakwifuza ko izina rye ryongerwa kuri rwa rutonde rw'abantu bavugwa mu Baheburayo igice cya 11 intwari zo kwizera. Ariko utekereje ibintu buri wese yagiye anyuramo kugira ngo ashyirwe kuri urwo rutonde, wavuga uti uwo mugisha waba wijyanire ariko ntibinyureho. Reka dutekereze ku rugero rumwe kuri ibi turi kuvuga byo kwizera nuko Imana idukomereza mu byo tunyuramo, kandi ko kwizera ari ikintu dukwiriye gufata ntitugitakaze. Twigire kuri Dawidi umwami. Dawidi yanyuze mu bintu byinshi bitandukanye, ariko ndagira ngo mfate urugero rumwe rw'amagambo yantangaje, uko ibyamubayeho aho turi busome, ariko n'amasomo yavanye muri icyo kigeragezo yari yanyuzemo. Turasoma muri Samuel wa mbere igice cya 21 umurongo wa 10 kugeza kwa 13. Ni igice kinini, ariko turasoma ako gace gato. Ikindi gice utabaye usanzwe ukizi waza kugisoma. Dusome mu izina rya Yesu. Uwo munsi Dawidi arahaguruka ajya kwa Kishi umwami w'Igati, ahungishijwe no gutinya Sawuli. Agezeyo abagaragu ba Kishi baramubaza bati, uyu si we Dawidi umwami w'igihugu? Ntibamuteyeho n'imbyino bakikiranya bati, Sawuli yishe ibihumbi, Dawidi yica inzovu? Nuko Dawidi abika ayo magambo mu mutima we, atinya cyane Akishi umwami w'Igati. Dawidi ahera ko yihinduriza imbere yabo, yisarishiriza mu maboko yabo, agaharamba ku nzugi z'irembo, agahoboba inkonda zigatembera mu bwanwa bwe. Ahangaha ni igihe Dawidi yarahunze Sawuli, noneho ahungira mu banzi be. Ariko ahageze uko yabitekerezaga hari uko ari bugende, akababwira uwo ari we, akababwira ko aje kubakeza, ntibyamera gutyo. Ahubwo abantu bose batangiye kuvuga kumba mubonye bati usi Dawidi
bahimbiye indirimbo ko yishe abantu benshi. Ni ukuvuga ngo ni nk'umwanzi twari dutegereje, ahubwo tugize amahirwe yuko atugezeho. Dawidi yari afite ubuhamya bw'uko yigeze kuba umwami, ariko hano turamubona ahunga. Dawidi yari afite isezerano, kandi isezerano kwa kundi dufata amasezerano muri rusange, rwose Samweli yari yaramusize amavuta, kandi abwirwa amagambo meza n'imbere y'abavandimwe be. Bivuga ngo yari afite isezerano ryo kuba umwami. Ariko uyu Dawidi yagiye gufunguza mu rusengero mu mirongo ibanziriza iki gice. Ni ukuvuga ngo n'inzara yaramwishe, si uguhunga gusa, ahubwo ntiyari afite n'ibyo kurya. Ikindi ni uko Dawidi yihinduye umusazi imbere y'abanzi be. Dawidi yasuzuguwe mu bantu bari bamuziho ubutwari. Utekereje kuri ibi bintu wakumva koko Dawidi yari ahantu hagoye. Nta muntu wifuza gusebera aho yigeze kugirira ikuzo. Icyo ni ikintu kimwe kijya kitugusha mu gikombe. Ikindi, kwicwa n'inzara ni igikombe, kuko kujya gufunguza ukurikije ukuntu yagiye yisobanura, akarya imigati yejejwe ubundi itagombye kurirwa n'abantu bose, uko yasabaga inkota, amagambo yagombaga gusobanura n'uko yabivugiragaho. Ibyo byose bigaragaza ko rwose yari ahantu hatoroshye, hahandi nta muntu n'umwe wifuza kuhaba. Ariko ikintu cyantangaje ni uko muri ibi bintu byose Dawidi yanditse Zaburi ya 34. Zaburi ya 34 ni zaburi irimo amagambo ashima Imana, irimo amagambo akomeza umuntu wese yakwifuza kuvuga ngo ese byari bimeze gute, niki Dawidi yari yabonye kugira ngo yandike indirimbo yishimwe muri ubu buryo. Zaburi ya 34 ni zaburi nziza, ntabwo ndi bubashe kuyisoma yose, ariko nayo nagushishikariza ngo niba ufite umwanya rwose uyisome yose, irongera kugukomeza. Muri Zaburi ya 34 reka dusome umurongo wa 8 kugeza ku wa 10. Haravuga ngo marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho. Umurongo wa 10, mwubahe Uwiteka mwaberamwe, kuko abamwubaha batazagira icyo bakena. Aya ni amagambo meza, kandi ni urufatiro rw'ibintu byinshi biri muri iyi zaburi. Icyambere ni ubutabazi Dawidi avuga ati marayika abambisha amahema yo kugota abamwubaha bose akabakiza. Ikindi, aradushishikariza aratubwira ngo iyo wamaze kumenya ko Uwiteka agira neza, kumuhungiraho ntako bisa. Ari naho natangiye mvuga ngo niba ikintu waba usigaranye ari nzaba ndeba, ni Imana ibizi, ntugitakaze. Kuko hari igihe nacyo tugitakaza tukumva ko n'Imana ntabyishoboye, nayo tukayivana mu byo turi kunyuramo. Ariko ahanga baratubwira ngo niba twarasogongeye tuyihungireho, kandi baratubwira ngo twubahe Uwiteka, kuko abubaha Uwiteka ntabwo bagira icyo bakena. Nyamara Dawidi yavuze ngo ntabwo bagira icyo bakena mu gihe yerekenye ibintu byose. Yakennye aho kuba, akena imyambaro, akena ibyo kurya, akena amaboko, akena umuryango we kuko yari ahunze abantu benshi, cyangwa se umugore we n'abana be abasize inyuma. Bivuga ngo ntabwo yari ahantu byari bimworoheye namba. Muri Zaburi ya 34 rero harimo ibintu bigera kuri 4 navuga ngo by'ingenzi Dawidi yavanye mu masomo yo mu gikombe yari ari kunyuramo igihe yahungaga Sawuli bwa mbere. Nubwo byagiye bikurikiraho guhunga kwinshi, ariko hari ahantu yakuye imbaraga, kuko nibwo byari bigoye avuye mu byo yaramenyereye agiye mu byo atamenyereye. Icyambere ku murongo wa 2 kugeza ku wa 4 nuko ashima Imana. Mu gikombe rero dushobora kuvanamo ishimwe rituma duhora duhimbaza Imana. Yaravuze ngo ishimwe ryawe ntabwo rizigera riva mu kanwa kanjye, nzabasha guhora ngushima. Ikindi cya kabiri tubona, yaravuze ngo Uwiteka, natakambiye Uwiteka ankiza ubwoba nari mfite. Ubwoba ni ikintu kimwe kitubuza kwizera, n'umwanzi wo kwizera, niko twigishijwe kandi nako biri. Ariko ibintu byose bishobora kukwirukansa bikaza gutuma ushira impumu ukavuga utariko ndabona ibyo ari byose Imana iri kumwe nanjye. Iyo rero umuntu agifite kwizera afata ibyemezo bitari byiza. Ubwoba budukoresha ibintu byinshi bitari byiza, kuko ubutinya ngo nintakora ibi ngibi ntabwo nzi uko biri bugenda. Ariko yaravuze ngo Uwiteka yamaze ubwoba nari mfite.
ndifuza kugira ngo cyangwa se ndakwifuriza ngo ibintu ufite bikumara ubwoba bw'ibintu bitandukanye ugenda ufite, bya bindi uvuga ngo nyamara se biramutse bigenze gutya, byose ubivaneho wumve wizeye Imana ko nta gihe na kimwe itabasha gukora. Ikindi tubona nuko Dawidi yabashije kugira ubushobozi bwo kubona mu isi y'umwuka. Mu murongo twasomye haravuga ngo marayika abamba amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Mu nkuru twasomye se mwigeze mubona hari ahantu amahema yaje ko ngo Dawidi yihinduye umusazi akagenda akorakora ku nzugi akemera inkonda zikamanuka mu bwanwa bwe? Ariko mu isi y'umwuka yabonye ko atari ubusazi bwamukijije, yabonye ko atari uko kuntu yihinduye byahinduye uko bimeze, ahubwo aravuze ati marayika w'Uwiteka yaje abamba ihema kuri njye kugira ngo aringoteshe, bituma umwami Akishi atamubona, nyine amubonamo nk'umusazi. Kuko byarashobokaga akamubwira ati ibyo ni ubwescro, ni ibintu wigize, uragira ngo sinkwice, ntabwo uzi ko wakoze ibi n'ibi, cyangwa se akamukorera ibundi bugome bwatumaga ubuzima bwe bushobora kwangirika. Ariko muri ibyo bintu yakoze yabonye ko atari we, atari ubwenge bwe bwamutabaye, ahubwo ni imbaraga z'Imana. Ni Imana yaje ibamba ihema ituma batamubona, iramuhisha. Numva abantu benshi bafite amashimwe bakavuga ngo mu gihe byari bigoye ngo Imana yarampishe. Imana igiduhisha igatuma icyo abantu bari kubona atari cyo babona, kandi bigatuma nabyo bitwongera ibyiringiro ko nta na rimwe dushobora kuvuga ngo nitwe twabikoze. Ni ukuvuga ngo ishimwe ribi ry'Imana kuko nibasha gukora mu bintu byose turi kunyuramo. Icyakane yanatinzeho akakiduhugurira twese, yabonye ko hari inyungu mu kubaho Uwiteka naho utabona igisubizo muri ako kanya. Muri we yaragifite urugendo rurerure rw'imyaka 23 rwo guhunga, rwo kwirukanka, ariko yabonye ko ngo kwiringira Uwiteka bigira umumaro. Ngo amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi ndetse n'amatwi ye ari ku byo basaba. Twese dushishikariza kuba abakiranutsi. Ni ukuvuga ngo ushobora kuvuga utari ko se buriya Imana irandeba, ariko we yabashije kubona ko Imana yamurebaga nubwo bitari byoroshye. Ikindi amenya ko Imana imwumva. Akenshi tujya dusenga tuvuga ngo ibi ntabwo Imana yabyumvise, mbivuze igihe kinini, cyangwa se ntabwo iri kwihutisha ubutabazi. Ariko ibyo nibyo biza bikanyunyuza kwizera muri twe, bikadutwara wa mwanya na bya bihe Imana iturindiramo, igihe ukwizera konyine ariko gushobora kudukomeza, ariko kudushobora kutubera ingabo, ariko gushobora kudukingira igihe turi kunyura ahantu hakomeye. Navuga ngo rero twigire ku bintu Dawidi yatubwiye muri iyi Zaburi n'amagambo adukomeza yagiye atubwira. Yayisoje avuga ngo Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse kandi akiza abafite imitima ishenjaguwe. Nta yindi Mana yita ku bantu bababaye, nta yindi Mana yita ku kubabara kwacu n'ibyago byacu n'akaga kacu, kuko nta yindi nyungu nta nyungu ibifitemo. Izindi Mana zinezezwa nuko bazitambira ibitambo gusa, ariko Imana yacu iravuga ngo niyo nta bintu bifatika bindi waba ufite ngo yishimira umutima umenetse. Havuga ngo rero uko kwizera gushobora gutuma ukomeza kubona Imana no muri ibi bihe turimo. Umuntu wese mu byo ari kunyuramo ashobora kuvuga ngo simbona iherezo, ntabwo mbona uko bizarangira. Bidusaba kugira ngo tugumane uko kwizera, kandi uko kwizera tubashe gukomeza kugushyigikizanya. Ijambo ry'Imana tubwira ko n'igihe twebwe dufite ihumure ni ukugira ngo tubashe kubera amaso abandi. Abiringira Uwiteka bahabwa imbaraga nshya. Ntabwo rero ufite ihumure ari ukugira ngo adamarare, ahubwo ni ukugira ngo azirikane ko hari abandi bari kunyura aha hantu. Hari isengesho wasengera umuntu uri kunyura ahakomeye kugira ngo adatakaza kwizera. Kubera ko atakaje kwizera ubasha gutakaza mwene so. Kandi ijambo ry'Imana tubwira ngo umuntu ntakizirikane ubwe gusa ngo arebe ibimureba gusa, ahubwo buri muntu wese azirikane mugenzi we. Nk'abantu b'Imana ntabwo dufite kwemererwa kwizirikana gusa no kureba ibyacu. Amaso yacu y'umwuka yagombye kureba mu isi tukamenya ibibazo birimo. Noneho ijambo ry'Imana rikatubwira ngo turashishikarizwa kwingingira abantu bose. Reka rero dusenge dusoza dusaba Imana kugira ngo idukomereze muri ubu buzima, idukomereze mu kwizera, kandi niba ari nako konyine dusigaranye nta handi hantu dushobora kureba.
uko kwizera ntitugutakaze kubera